Seven y'ifi. Yego muzehe Kabupigi. None se tugiye kunywa urwagwa? Tugiye kunywa rwose umubindi, mwana mani musaza. None se Yego. turamenya ari hehe ko mwana aha inaha tutahazi? Harya twari tugiye kwirebera abahungu bacu za Buraya, none turashaka, ndumva akanyota rwose kari kwaka. Njyewe Kageze bari bansigiye n'udufaranga nyabo. We nanjye dufite da cya gihugu cyanjye ntukizi. Twagenda tukamubaza nyabo. Eh, hariya ndabona hari igipeti, reka tugenda tukibaza. Yewe gahu, bimeze bite? Bikomere rwose. None se Twakiraga ngo nyine utuyobore se rwose, uturangire ahantu hari akagwa karyoshye ka kera, niba rwose mujyamo gasoma simbizi. Nanjye ntabwo nasoma ahubwo. Eh, Mutambike aha ngaha gutya. Hariya rwose. Hariya muri iyi nzira. Nimuhagera muhite muzamuka gutya, murabona ahantu hari butike, muhite mwinjiramo, hari umugabo urimo ahita abafasha, nta kibazo. Eh, sawa, urakoze, ngaho gira amahoro. Ahora mukanda. Eh, reka natwe tugere. Eh, nta kibazo. Sawa. Mukomere, mukomere, mukomere abana ba mulaho, mulaho. Eh, mulaho, ulaho, ulaho gasore, turi aho rwose. Mwaturangiye ahantu hari urwagwa ruryoshye. Ruryoshye rwa kera, ariko rwa Urwagwa kera. Ni rwo mushaka? Cyane. Ese muzehe, nta kindi kintu umuntu yabafasha, ko ari inkunga zaje, kandi njyewe uzitanga mfatanya na gavumenti, nkabongerera amafaranga, niba mwari mugiye no kunywa kagwa nkabafasha? Ibyo twabikunda. Ibyo twabikunda. None se hari uwanga inyongera, mwana wa? Ah, Mufite angahe? Mufite angahe mu mifuka? Hano hari umwana wanjye wari wamaye amafaranga, yaje kunsura yavuye muri za Buraya, none yansigiye ibihumbi nka bingahe njye gusoma. Natwe ariko hari atwo mfite, natwe mwatwongera. Oya, dore ni Nawanga inote nyinshi. inyongera. Amafaranga arahari, muhumure. We, ndabona rwose hano ibintu Rero byabo. Rero iyo nyungu ni inyongera. Oya. Abaka amafaranga turabikisha muri tombora. Eh, ni tombo. Wafashe amafaranga tureba kuyacisha mu baturage, tubona mwayarwanira, mwa basaza mwe rwose. Kandi murabona nta mbaraga mufite. Nazo Zarwana tugifite, ntabwo amafaranga. tugikora Aya rwose. mafaranga agiye guca muri tombora. Mwana wanjye. Aricyo bita akakanura kareba. Imana izaguha umugisha. Akamura kareba. Iryo si ibuye se buriya? Akabuye kuramo amafaranga ayo ufite. Nyakuremo. Banze yakuremo agafigi. Kuramo ayo ushaka. Eh, ufite 1000? Mfite n'ayanjye ariko. Eh, ndaje ndabongerera wowe. Nanjye ariko turahari da, harimo two nari nashyize ku mweko. Eh. Umwana wanjye yapfuye za Buraya aratuzana, ahubwo se turi rero. Abasaza mayabika kure. Ariko nzi ndore. Abameze nk'ayari mu kinogo. Hano ndayabuze, kandi hano muri bote. Aho ubika amafaranga. Dore ngiyi 500 ivuyemo. Aha. Eh, ubwo ni Aya mafaranga murebe. Yego. Ngiye kubafasha. Eh, dufashe rwose. Dore aka kabuye murakareba? Turakareba rwose. Murakarura? Eh. Kurya 500. Imana izakongerere, mwana wanjye. Wowe mushobora no kutarya cyangwa utagenda ureba neza. Eh, ingwe nyitombora agafigi. Twarebye kuyanyuza mu baturage, tubona mwayarwanira. Yego. Abasaza nkamwe mukayaburiramo, tuyacisha muri Muri tombo. Eh, kujya muri aka kabuye mbakabuye. Yego. Koko kari ngutombo. Akabuye karaha rwose. Muzehe, nuba wahushije ntushwane. Oya da, oya, ntabwo twe. Ndahombye. Ahombye. None se gafigi? Dushyiraho N'ayandi wari Oya, turayafite. ko duhombye. Iya 500. Tutahiraho koko. Iya 500 ntabwo Ntabwo yaducika. yaducika. Oya, tuyashyireho rimwe ariko kugira ngo baducike. Bitonde. Niba polisi tubaze. ihari. Wenda kurebera ariko. Nshinja ko polisi ihari. N'ayandi wazanye gafigi? Ndayafite ariko tubanze dushyiraho aya. Aya ngaya, eh, ubwo. Aba basaza urabona bari mu kazi, ntabwo barwanyije, nabo bari abasirimu, ariko iwanyu ni mu cyaro bamuzehe. Ni mu cyaro, aho ingoma ivuga rwose nitwumve. N'amavuta. Ah, muhumure, muraje. Ya Muraje. 500, ushyiraho ya 500. Oya, nta kibazo, muraje mu gihe. Eh, Uretse Eh. gufasha abasaza, gufasha umusaza ni nk'uruhinja, ubu imitwe aba yarahindutse. Mudufashe rwose, bana bacu. Oya, muhumure, nta ndabagezaho kare. Yego, ibyo ni byo dushaka. Nafashe amafaranga ndeba kuyacisha mu baturage, mbona mwayarwanira. Yego. Nyanyuza muri togo, kandi abasaza nkamwe murwanye n'abasore ntabwo mwayabona. Tugire fa rwose twigendere. Turanisaziye. Tugire fa twigendere. Mva mugire mwongere murebe. Eh, naho. Muzehe, urongeye utomboye nabi. Niko. Hano mfitemo n'ayandi. Eh, Amafaranga, amafaranga arahari, amafaranga se karengera. Amafaranga arahari. Twari tugiye gusura abana bacu hariya za Buraya, ariko amafaranga rwose oya, dore ngaya. Tuyashyiraho rwose. Ngaya. Muyashyizeho? Yose tuyashyizeho, niyo twari twibira. Kazane nanjye. Indi ya 5. Oya, ngiye kuyishyira. Shyiraho nawe, yashyiraho ku bigo turi buyagiye Byose yose. yashyiraho natwe tuyaje. Muze rwose nimuyarya muyatware. Oya cyane da. Amafaranga ni ayanyu, narayabazaniye ngo mukire, mutazakira ibyo biramuruha. Cyane. Akira. Aho ngaho rwose. Sogokuru, rwose ibyihanganire, ubaye nanone utomboye nabi, dore ngaho. Ye baba data, gafigiriwe. None se ekonomi? Yes. Turahombye. Ngo turahombye di. Kandi Ntabwo muhombye, muzabona n'andi baze. We none se ubu amafaranga kandi ko batubwiye ngo Ko bari batubwiye tugiye kunywa urwagwa abana bacu, mukaba muyaje. N'ubundi urwagwa murarunywa. Urwagwa None se murarunywa. turarunywa. Warunywese iki se bana? Naje njya kubikopeshereza. Oya nawe. Ntituzatwishyurira. Noneho turaje tuganire gacyashya. Ngo muganire, muze mutubwire muyaduhe. Naje mama. Maradusanga aha ngaha. Ekonomi. Yego gafigi. Urabara uzabatubuzi. Ariko se muzehe gafigi? Niko mwana, niko muzehe Ekonomi. Ariko rero njyewe ndumva igitima gikubita ngo pi pi pi. Nanjye rwose umwana wanjye yaransigiye yo kunywa agacupa. None se nuko none se ubu turabigenza? Ntitubigenze dute rero? Bariya barasa n'abatwa. Reka ndunguruke ndebe. Ntidunguruka nyabusa. Ekonomi. Yewe. Baratwibye. Oya, baratwibye maze. Barabijyanye. Muze tubigize dute? Kandi bavigire, wewe niwe wabitwaye. Oya, ni wowe. None se ubu ni njyewe gute? Ubwo sinajya kureba umuhungu wanjye Buraya. None se ubu? Hari n'agacupa sinkanyweye. Ntabwo nkanyweye. Ubu se kagenda abwira mukecuru nibura reka aranyicira umuheto. Harya banyuze hariya. Wera turebe turi mu babona n'umugore. Ariko abana b'iyi minsi ni abagome.